mbwira tujye ku kintu cy'irembo kuko nshaka gupanga mu minsi mike. Mbega nshaka uza kubibwira muzehe, nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngiye kuza gufata irembo mu minsi mike. Nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngomba kuza gufata irembo mu minsi mike rwose, mike cyane. Urumva ko nshaka kuza gufata irembo bizakunda cyangwa mu minsi mike rwose, bishobora no kuba mu cyumweru gitaha. Urumva njyewe ikintu nabwiye kinshintege cyane ni ukuntu ndi kubona utari gushyiramo, ni ukuntu ndi kubona nta mbaraga uri gushyiramo kugira ngo niba navuga ngo kirahoya wenda kugira ngo tubane nta imbaraga ntabwo ugomba gushyiramo cyane, ahubwo nta mbaraga uri gushyiramo kugira ngo tube twabona ibyangombwa. Kuko nibyo kuba nta mbaraga uri gushyiramo tube twabona ibyangombwa bivuze. Njye nibyo nakubajije, wumva gushyira imbaraga mu mushinga uri aho ngaho, kandi ugomba kuza n'abana hano bakabona ubuzima bwiza bakiga tugakora. Wumva njyewe nagira ikihe cyizere gute cyo kuvuga ngo tuzabana ubirimo, kandi mbona imbaraga ushaka kuzishyira aho ngaho mu Rwanda. Nyine wansobanuriye kubimbwira, nanjye nakubwiye ngo kuri njyewe wenda keretse ari nk'ubushobozi buvuye ahandi ku ruhande. Urumva nyine kunsobanurira tuvuge ku kintu cy'irembo kuko nshaka mbwira tujye ku kintu cy'irembo kuko nshaka gupanga mu minsi mike. Mbega nshaka uza kubibwira muzehe, nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngiye kuza gufata irembo mu minsi mike rwose. Nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngomba kuza gufata irembo mu minsi mike rwose, mike cyane. Urumva ko nshaka kuza gufata irembo bizakunda cyangwa mu minsi mike rwose, bishobora no kuba mu cyumweru gitaha. Niba uvuga ngo tuzabana, sibyo? Niba uvuga ngo tuzabana ukavuga ko nkunda, urumva? None se kuki umbwira ngo gufata irembo ngo waze ngo bitekerezeho ngo uzambwire ngo mu kiriya cyumweru, kuki se ubishyira kure nyine? Murakoze gukurikirana aya makuru, ndagushishikariza gukora share ndetse no gukora subscribe niba ari bwo bwa mbere tugera hano kuri Rwanda 24. Murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza aho muherereye hose. Imana ibarinde. Mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.